Nubura yabwanditse amateka nyamara uwo bukoraga ashidikanywaho kugeza ubwo abagabo igihumbi bamuregeye icyarimwe bavuga yuko ashobora kuba yarabapfunyikiye amazi akaryamana nabo kandi ari umuhungu wigize umukobwa. Rolandina Ronshayi w'ikimero cyiza ngo yakururaga abagabo benshi mu Butaliyane mu gace ka Venice. Nawe yiyemeza kwicuruza nk'indaya kabuhariwe aca amafaranga ndetse abiberamo umukire. Nyamara inkuru yaje kumvikana ukundi ubwo umwe mu bagabo baryamanye nawe yamuregaga yuko yaba yarihinduye umuhungu akamufunyikira ikibiribiri yiyambitse uruhu rw'umukobwa. Ubundi ibi ni ibintu bibaho ku muntu ashobora kugira ibitsina bibiri nubwo bibaho gakeya. Mu Kinyarwanda bene wasangaga babita ibinyabibiri, aho wasangaga umuntu afite igitsina cy'umukobwa n'icy'umuhungu icyarimwe, ariko wenda bikaba bishobora no kuba bitanganya ubushobozi. Siyansi igaragaza yuko mu ikorwa ry'umuntu bishobora kubaho, ariko ibitsina ntibigire ubushobozi bungana, ntibibe binareshya. Naho nyiri ukubihabwa we kenshi ngo ahitamo gukoresha icyo ashaka, uretse yuko nanone ntabwo ari ubihitamo ijana ku ijana, ahubwo guhitamo igitsina ukoresha bijyana n'ubwinshi bw'umusemburo uri mu mubiri wawe. Iyo umuntu yagize imisemburo myinshi y'abagore kandi afite ibitsina bibiri, ubwo nyine imyitwarire ye yibera nk'iy'abagore. Akaba yakora nk'ibyo Rolandina Lonshay yakoraga akorera abagabo ba Venice mu Butaliyane nza kugusobanurira mu kanya. Naho iyo ufite ibitsina bibiri ariko ubwiganze bw'imisemburo bikaba iby'igitsina gabo, nubwo mu maso nyine ubugaragara nk'umukobwa kandi n'abantu bashobora kugutekereza kuri umukobwa, ariko imyitwarire nyine ibi ya kigabo cyangwa gihungu. Ukanakenera kuryamana nabo imisemburo yawe ugusunikiraho bitandukanye cyane nuko abantu bakubona ku gitsina. Mu kinyejana cya 14 Rolandino Ronshayi yakuze ari umuhungu. Hari igikoresho cy'ikoranabuhanga kandi kidasanzwe waburaga mu buzima bwawe. Ni tablet Nokia T20 ifite storage nini cyane ya gigabyte 64 ikanagira kandi RAM ya GB 4. Igira internet yihuta cyane, wanayikoresha usangiza abandi internet cyangwa tethering, ikagira bateri ibika umuriro iminsi 3 no kuzamura, kandi ikagira ifoto nziza cyane. Yigure uhabwe telefone ya smartphone ya Nokia C1, internet ya 4G y'ukwezi kose, ndetse ubwo urahita ubona umunyamahirwe wo kwinjira muri tombora irimo ibihembo bishimishije nka moto, televiziyo, igare rya sport n'ibindi byinshi. Urayisanga mu maduka yose ya Samsung 250 nko mu mujyi muri KCT. Harebana na gastasiyo katagikora neza haruguru ya Tedemir mu muryango wa 18. Gisimenti ni iruhande rwa Equity Bank ku mpande ujya kuri Stade Amahoro. Naho mu Giporoso ni ku Maferuje ahahoze Mango 4G. Imusanze hari iduka ku mpande ujya kuri gare iruhande rwo kwa turi kumwe. Ukeneye ikintu cyacyo cyose muri Samsung 250 wahamagara kuri 0788 81 6891. Reka noneho dukomeze ikiganiro. Mu kinyejana cya 15 Rolandino Ronshayi yakuze ari umuhungu, n'iri zina nkubwira iwabo mu Butaliyane ryaba ari ry'abahungu. Urebeye ku myitwarire n'uko umuryango wamubonaga, yifuzaga yuko azabamo umugabo uhamye uhangana n'ibibazo kandi agashinga urugo. Ariko imbere muri we yarafite imyitwarire ya gikobwa igenda imuganza uko agendaga akura, kugeza ubwo mu bugimbi bwe yaje no kumera amabere ahinduka umukobwa burundu. Ntabwo yigeze ashyingirwa ngo ashake umugore nk'uko bamubonaga babimwifurizaga. Ndetse arimo anakura abakobwa benshi bifuzaga gushyingiranwa nawe. Nyamara nawe ubwo ahubwo yari umugore, akabona aramutse ashyingiranwe n'undi mugore baba ari abagore babiri mu nzu. Amahitamo ye yabaye yuko atashaka umugabo, nubwo abamurebaga babonaga ariko bigomba kugenda byanze bikunze. Byatumye ahunga gace yavukiyemo ajya kuba mu gace ka Padouin kari kure cyane yaho yari yaravukiye, aba umuntu mushya muri karitsiye ariko wigaragaza nk'umukobwa kandi uzi kwiyitaho cyane. Aha i Padouin yahise abona umugabo bibanira ariko byarwihishwa, bamarana igihe gitoya mbere y'uko yimukira mu gace ka Venice. Iki gihe yari akitwa Rolandino, izina ry'abagabo nyine, ariko mbere y'uko ajya Venice abanza guhindura izina rye ho gatoya. Rolandino arihinduramo Rolandina, izina ry'abagore. Ni inyajwi imwe gusa ahinduyemo kugira ngo abashije guhindura ikimenyetso cye cya nyuma cyamurangaga cy'izina ry'abagabo. Gusambanira mu muhanda icyo gihe mu Butaliyani byahanwaga n'amategeko. Mu gihe yarwanaga intambara y'abamushidikanyaho yuko yaba ari umuhungu cyangwa se ari umukobwa, yakoze imibonano mpuzabitsina kenshi n'abagabo kugira ngo abamubona batazagera bakamwitiranya yuko koko yaba ari umugabo. Iyambura ubugabo burundu ahinduka umukobwa, ahindura imyitwarire
imyambarire n'ibindi byose byamugaragaza yuko hari ikimenyetso na kimwe cy'ubugabo kimurimo. Maze muri kigiye mu Butaliyani yaratangiye izi ngeso zo gusambana n'abantu benshi, aza gusambana n'umugabo ku muhanda. Abantu barahurura bahuruza n'inzego za leta. Iki ni igikorwa kibi yarakoze cyagombaga kumuvana muri aka gace byanze bikunze, bitaba ibyo akaba yafungwa cyangwa se ahubwo akanicwa rimwe na rimwe bitewe n'imiterere y'amategeko. Ubushakashatsi bugereranya yuko buri gitondo umugore akoresha iminota 17 yose ahitamo imyenda iza kujyana n'uko asa naho agiye. Ku myaka 60 y'amavuko ku mugore haba harimo igihe cy'amezi hagati yane na 6 yakoresheje ahitamo imyenda n'inkweto n'ibirungo by'ubwiza. Dore impamvu nuko abagore ari cyo gice cy'umuryango w'abantu gisobanukiwe neza yuko agaciro abantu baduha gatangira kukuntu tugaragara muri rubanda. Uwambaye neza agaragara neza. The Preview Boutique iyi ni master w'ibi bintu. Inkweto, amasakoshi, amasaha byose by'inkomoko y'Ubutaliyani na Dubai biri hano. Abagabo batanga impano nuyizana bakakunyuzamo ijisho ntuzandenganye. Dore ngo utungiye agatoki. Hamagara The Preview Boutique kuri 078-93-23-17. Sura iduka ryabo mu nyubako ya Sheke mu mujyi muri floor ya mbere umuryango wa numero E053A. Basure no kuri Instagram bitwa The Preview Boutique. Jacques Rossion yamwanditseho igitabo avuga yuko uyu muhungu wari umaze kwihindura umukobwa ese ajya kwiturura mu mujyi wa Venice wari uri mu iterambere rikomeye. Indaya ngo zahabwaga agaciro cyane kuko zakenerwaga n'abakire bafite amafaranga cyane cyane mu masaha y'umugoroba. Mu byarangaga ubukera rugendo bw'aka gace ka Venice hari harimo n'uburaya bwakorwaga n'abakobwa batagira uko basa, basaga n'abari buzuye mu mujyi. Indaya ngo ziyubashye zabaga mu mazu maremare y'amagorofa afite amadirishya ari ku karubanda. Mu masaha ya kumanywa ngo amazu bakayafungura, iyi ndaya ngo yabaga idafite umukiriya yashoboraga kuba yihagarariye mu idirishya iyambuye mu gituza, igasa n'irembuza buri mukiriya wese werekeza muri ako gace ka Venice, hanyuma uyishaka akaba yayisanga muri iryo dirishya bakumvikana bagakora ibyo bakora. Umusore cyangwa umugabo wabaga ashaka imwe muri izo ndaya za Venice yageraga idirishya ashimye, hanyuma bakumvikana ku mafaranga. Ariko ntabwo byari byo gusa, indaya zari zarashyizeho itegeko ry'uko umuntu ugomba gutunguka kuri ayo mazu agomba kubazanye ibiryo bitetse, amafi, inkoko cyangwa se isupu y'akataraboneka, hanyuma mugasangira nayo mbere yuko mukora ibyabazanye cyangwa se ugakora icyakuzanye, hanyuma indaya igasigara kuri ya mafunguro irimo yisana wowe wagiye. Hari akiriho n'imico yo kugurisha abagore ku buryo wasangaga umuntu afite inzu y'igorofa ihenze ashobora kutayikodesha ahubwo agashyiramo abakobwa beza b'indaya muri rya gorofa akajya bungukamo nk'ibicuruzwa. Byose byarakorwaga. Aha rero niho Rolandino waje kwita Rolandina yagiye kwibera nawe abumwe muri aba bagore bicuruza. Mu maso yaje kuba mwiza cyane anaruta benshi mu bakobwa bari bari muri aka gace. Igihe cye kinini ngo yabaga atari kumwe n'umugabo yabaga yitaho mu maso n'ibice byo ku mabere no mu gatuza kugira ngo bikurure abagabo arusha abakiriya izindi ndaya yasanze aho ngaho, maze yahagarara mu idirishya abagabo bose bakamubenguka. Akihagera abagabo bose bo muri ako gace ngo bahinduye amayira, izindi ndaya ngo zitangira no kumugirira ishyari zivuga yuko zitwara abakiriya. Inzu ya Rolandina niyo yari nka lompwe abantu bose bakatiragaho mu kumureba inyuma ngo yarateye ubwuzu n'amabengeza ku bagabo, ngo yarazi neza kuvugisha abantu mu kinyabufura cya gikobwa nk'umuntu ugira amasoni makeya kuko yari yarigeze gukora akazi ko kudandaza amagi n'imishwi y'inuma mu bice bya San Polo. Kuryamana n'abagabo nibyo byabaye nk'akazi ageze muri aka gace. Byageze aho wakajya ahitamo kwiryamanira n'abagabo bakuze kandi bafite imisatsi n'ubwanwa by'umweru kuko yabonaga ngo ari abantu biyubashye kandi bazi kwita ku bagore. Aba ngo ni nabo bishyuraga amafaranga afatika kandi ngo ntago bajyaga mu byo kumuhengeza no kumubaza ibintu byinshi bitajyanye. Wibuka yuko uyu yahoze ari umugabo ariko wiyumvamo ubugore. Iwabo bahoze bamwifuzaho kuba yaba umugabo uhamye bakamushakira n'umugore, ariko arabyanga ahitamo kujya kwibera umukobwa ikibasumba. Mu myaka y'1348 kugera mu 1351 Venice yabuze hafi kimwe cya kabiri cy'abari batuye muri aka gace kose kubera icyorezo cya peste noire cyayogoje Uburayi.
umwuga w'uburaya nawo birumvikana yuko wabaye inkubura abakiriya ho gatoya. Cyakora Rolandina we yaje kurokoka iki cyorezo mu baturage bake bari basigaye muri aka gace ka Venice. Rolandina yahisemo kubagaburira ibiribwa, ashinga kaduka gatoya kagemuraga ibiribwa. Yabikoraga ku manywa ariko mu masaha y'ijoro n'ubundi akisubira mu buraya. By'umwihariko nakubwiye yuko uburaya muri aka gace ka Venice bwari bwemewe na leta, ndetse hari ari amafaranga yavaga mu buraya akinjira mu nzego za leta. Umunsi umwe mu bakiriya ba Hollandina bamaze kuryamana yahise ajyana ikirego mu butabera, amurega ikirego kimwe gusa ko yamusabye ko bakora imibonano ikorewe mu kibuno. Iri jambo sinzi ukuntu muryumva, ariko mu gifaransa ubundi babyita sexe anal. Ngo yamusabye yuko bakora imibonano bayikoreye ahasanzwe, ariko Hollandina arabyanga. Umugabo wari ukeneye gukora ibyo akora ngo ari yeranja akorera aho ngaho inyuma, ariko mu by'ukuri ngo ntabwo yabishakaga. Umukiriya rero akimara kurangiza ngo ahise amujyana mu butabera. Umukiriya kugira ngo amujyane mu butabera, icyo atashakaga ni kimwe, ntabwo yashakaga kumwishyura. Ati ntabwo nakwishyura imibonano ntaryohewemo bitewe nuko ari wowe wambwiye aho nyikorera kandi aho wambwiye ntabwo nahashakaga. Murandeka rero nigendere. Mu mategeko yo mu Burayi muri icyo gihe, cyane cyane mu gace ka Venice mu Butaliyani, imibonano yabereye aho ngaho inyuma bikaba byakozwe abantu babiri batabyumvikanyeho, byahanwaga n'amategeko, ndetse ukaba ahubwo wanicwa igihano cy'urupfu bitewe n'umucamanza. Urubanza rwaratangiye. Hollandina yagomba guhanishwa bwa mbere icyaha cyo kutishyurwa n'uwo mugabo bakoranye imibonano mpuzabitsina, ariko ntabwo ari gusa byari kumubaho, yari no kuvanwa mu bakora umwuga w'uburayi muri kariya gace, cyangwa se hubwo akanicwa binyuze mu mategeko kubera yuko imibonano yaho ngaho inyuma ntabwo yemerwaga. Urubanza rugitangira, inkuru yabaye ikimomo. Abagabo barenga ijana bose bahita bahurura bazana impapuro z'ibirego mu rukiko, bavuga yuko nabo ari gutya byabagendekeye kuri Hollandina. Hollandina we yahise atoroka ava muri aka gace urubanza rwaberagamo rutaragera no mu mizi. Abayobozi b'aka gace bamuhize bukware ngo bamufunge, baramubura. Byaketswe yuko yaba arasubiye mu gace k'iwabo k'icyaro yavukiyemo, ariko bakagiyemo nabwo baramubura. Kumubura muri aka gace yavukiyemo byo byari ibintu bisanzwe, ahubwo ikitari gisanzwe nuko bageze mu gace yavukiyemo bagiye kumushaka, abaturage baho yavukiye bose bateye hejuru bavuga yuko uwo Rolandina barimo bashaka ari umugabo wiswe Hollandino Lonchia. Akaza guhindura ibintu byose bimuranga kugera ubwo yihinduye umugore burundu, agatangira no gukora imibonano mpuzabitsina n'abandi bagabo kandi abyitwaramo nk'umugore. Abarimo bakora iperereza bose bakubiswe n'inkuba. Yego, ntabwo bamenye neza aho uyu mugabo gore yaba yagiye, ariko iperereza ryakomeje gukorwa, baza kumufata bamufungira mu nzu yo hasi mu butaka yafungirwagamo n'abafite ibyaha bikomeye kurusha abandi. Ku rukiko ibintu byari nk'ibirori ariko bivanze n'akumiro, yuko Hollandino yafashwe, ariko nanone abantu bakumirwa uburyo yakoze ibintu bimeze bityo. Abaturage bose babaga Venice aho Rolandino yakoreraga uburaya bemezaga yuko byanze bikunze uyu Rolandina ari umukobwa w'ikimero gitangaje, ukurura abagabo benshi kandi umukobwa ugaragara neza mu maso no ku mubiri inyuma. Mu gihe ahubwo abatangabuhamya bo mu gace yavukiyemo k'icyaro babaga batera hejuru cyane bavuga bati uwo n'umuhungu yavukanye n'abandi bana ngaba mubabaze. Yavukanye igitsina cy'abagabo kandi twifuzaga yuko yazashaka umugore, ndetse yari yarabitangiye ariko aza gutoroka. Abacamanza babuze ayo bacira nayo bamira, bahitamo kumuhereza abaganga ngo bamugenzure neza bamenye ibye. Abaganga baje kwemeza yuko nubwo ibice by'ibanga bya Rolandino ari bitoya, ariko nyine igitsina cye ari icy'abagabo nk'uko wenda n'abandi bagabo batagira ibitsina bingana. Niko yari ameze koko ibice bye byagaragaraga inyuma, Rolandina yari umugabo. Kubera kubeshya gutya, urukiko rwabuze icyo rukora rwiyemeza kumva ibirego byose by'abashinja Rolandina. Siyanse nyuma yaje kugaragaza yuko mu gihe cya puberite, igihe umwana barimo ahinduka ava mu bwana ajya mu bukuru, murabizi yuko ibice by'umuntu nyine bigomba guhinduka. Uzaba umugabo agatangira kumera ubwoya n'ubwanwa, ijwi rigakura ndetse n'ibizigira bikabyimba, naho umugore agatangira kugira umubiri unyoroshe n'ijwi ryorohereye, akanagira imyanya y'ibanga ikura mu buryo bwihariye butandukanye n'ubw'umugabo. Kuri Hollandina rero we ngo byabaye imbusane mu gihe cya puberite. Uwavutse ari umuhungu aho kugira ngo akure abe umugabo w'ibizigira, ngo agiye akura ahubwo agenda yisanisha n'umwangavu mwiza w'umubiri unyoroye, kugera ubwo aje kwisanga ari umukobwa w'ikizungerezi, aryamana n'abagabo barenga igihumbi bose bakorera uburaya mu buryo bwavuzwe haruguru, bikorewe hari inyuma nyine. Mu buzima busanzwe abangabo babita abatransgender. Ibirego by'abagabo bashinja Hollandina kuba bihiriza imibonano mpuzabitsina kubera ko byakorewe aho ngaho inyuma byakomeje kwisukiranya cyane ku bacamanza ba Venice.
maze ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatatu 1354 Holandina acirwa urwo gupfa amanikirwa mu ruhame kimwe n'abandi bagome bose. Ugira ibihe byiza.